bose afite ibibazo pe afite ibibazo no kwirirwa yirira kwirirwa yigunze umva nge rwose bya Florence nibirebere pe n'abandi hose nabihamya mfite umwana rwose uganute Ebe bifate ko mfite umwana gusa n'amatsiko fiseka ngubaze kuki numva byaguteye ikibazo urabona nta byara mana nagize amatsiko yo kumenya uko angana gusa gusa reka nkubwire se kibi we waramemukiye Nurese nurese ubundi abantu bose uhaye umuntu urakurikirana ukamenya cyo aho bagiye guhereza n'iki Uburyo arambira ngo n'uburyo arambira ngo n'umuntu uyu bapfi bibi bapfi Kasha burya bafumu naza ubwenge uranyuvira ara Ubugira ngo mfa gutanga umuti uho gutyo ho byo gusa ikintu kiraho cyarompa gitagira ubwenge Umva ngomba kubanza naye ngafata amakuru nkamenya ugiye gupfa nini Ese mama ugomba namwe mwajya mujya gutanga amakuru neza Ya uyu nakwitosha n'undi muntu agwa mumenya pina nahana huri n'umuryango wanyu Umuntu se murapfa ikihuvu se wambabariye nyine murapfiki icyupa wese amafaranga yo uyugomba kuyama none buse aya majipo no kuko aya majipo mbona meze kugira nta mifuka ubifaranga uburirizanye ni kuri mobile money kandi hari uburyo bwinshi nakubwiye ko nge ntajya nkorana n'ibyo by'amatelefone ubwo gicinaga nagenda n'amafaranga ga muntu cyo shaka kuyagenduka nk'unka ko wana yanyuma nyine ikintu bimeze kabagabo bararya rwose ah ubyo rutangira iraze kuntu bimeze nyine ndashaka umuti wakwica umuntu cyangwa ukamusaza ibi bisi bibiri urawufite nta ufite none wamaye umuti ntage koko kumusaza ntabwo miliyoni ntako kamiliyoni uragira nkubwira 300,000 mva hano nkagira Dar es Salaam ngo nkagera yashize ngahindukira ngo uragira nkubwira ngahe koko amafaranga ko abasamagiye mu yatanga wajya ntabyo 700 ko 700 ndya ngahe hariya umuti just akantu ndabizi mufite umwice gukuramo akantu gatugusa ngo akantu umusaza cyangwa akamwica ni kubizi nyine ntabwo uzi imbaraga ziba zatanzwe niyo mpamvu none se mbwira se ukuntu bimeze iyi nta kindi shaka kugira ngo ngende mu mpamvu tunganya muto 900 n'ukitso ke na kibazo urayemeye yego gira uvu ngira mu nzu nyine cyangwa se uyanda na konti ugira konti iki se ibyo kari na nabyo na nabibabujije ibyo bintu nakubwiye ko ngiye nkorana nako ubuse cyagiye mba amafaranga yanjye wese nayo yateruye aha mu nzu mwigeze mubona njya kuri banki okay byihorere Sari kula uruzaho gihubu no busirimure ibyo ngivyo ukagihora burana Naze ko mba ngungira ngo nsirimure ukagenda umpepa urimo ho Ndaza kureba kunya guhereza sibyo None uragaruka Ahubwo gusa nuse nabwo mpangira ndabona Ngira nyine nimba ufite avance Insigira avance nsige nkukora nyine Telefone se nabyo ntabwo ukunda nyego Oya ntabya telefone Genda yazanire rimwe Nanye sagi ufite mite ngutwara sibyo Sawa Gahunda rimara gucamo nzatangira gutenza tunye bwese ndasigaye Yazanire rimwe kabisa Simbuka Simbuka ntabya avance njye urasanga nana ukoze uhita ujyana Agabo bararya rwose Ariko nkubwira rero nkakubwira ati kunsura kwawe biba bigufitiye umumaro. Uwuhe mumaro se? Uzo nsura tuganire. Uwuhe mumaro? Nyamara muncu tugira buriye. Nyamara ndi yambere. Ndagukunda ibyo wankoreye umva. Ntabwo nibuka ibyo wankoreye pe. Sibyo? Barabimbwira ngo niriba mu muhanda nasaze nambaye boxa mu muhanda. Ariko reka nkubwire nta cyiza cyawe urakoze cyane. Nta nabakubwira ko byivuze hari ibyiza nakoze umurwayi iyo umukubise urushinge ukamutura bikurushinge aravuga ati uyu muganga ni umugome ariko burya wowe usunitse umuti uravuga ati ibyo byose ndagukijije hariyo njya nkubwira gukora imibare ukananira nk'icyo nihurizo mba nguhaye ariko ntushobora kuryuma niho byo gusa umva nkubwire se wakenye umva se cya kigore cyangwa mwabana ganga ngo Florence cyaje ahangaha giterwa iyambitse ngo avuye ahangaha ariko uti mu muganga ibya bintu byanyu by'abapfumu sinshaka kongera kujya uti muganga mpumuti uti si umuti noneho ukeneye ubwo kujya mani ujye uvuga ni ukuri twagiye no mu biciro dore ankubita na vance dore inyama zirimo zirabira ahangaha
ahubwo unyibutse uze kugenda umize wamuhaye umuti uhute kwa karaga sose wamuhaye oroshye nibyo njye nkubwira ngo ntukanje wihuta nk'ubukene nta muti namuhaye urumva yankubise avance wamuhaye kubera ko natekerezaga neza ko ariwo wagiye kwica uko yambwiye ati umumpe mwice cyangwa se asare burundu urumva ni burundu hari gusara gasara no buru ibyo bitandukanye ndamubwira nti rero wowe umuti wungiye kusoroma mu gitondo ndabanerekeye uti nko mu masaha yino zangira nk'umuguri kubera iki kubera ko nimaze gutekereza ko uwo muta aje kugukubita wowe ndavuga ati reka nanjye iri rifaranga ndikenyerereho ariko ngukebure numuhe ariko nanakubwiye agenda rero umuti ntawe umuhaye ansigira avance niyo mpamvu ubona inzira irimo irahumura harimo umutogoto nyine nawe urabyiye ntugende udahuse kwa karagasosa ndavuga ati banze ngukebure umenye uburyo witwara nupfa ntuzavuge ngo sinakubwiye urumva urumva uzamugera we ejo bundi ariko nabanje kubikubwiye urakurya yibutse umva uwo muti ntabwo ari njye nshaka kuwuha umva ukuntu cyasaze nuri zari undi muntu ubana nawe utekereza se ko ari nyine ukuri ndakuzi urakuzi ntabwo ari njye nshaka niho ubu kugende wasamye ugereyo ururimi rwakuvuyemo ngo ufite inyota cyangwa ngo uguha umusore bita wiriyamu umusore bita wiriyamu ni we wamwanze ko we wamwanze ngo wakunze ngo umukobwa wundi uba muri iyo nzu uwo wiriyamu ni we wamwanze arawumuha gute ajya kugukagira wa kintu wajya ajya gukubita umuti uhita ubuze rero ajya ubwira ikintu ukajya wumva gusa wakoze igikorwa cyiza pe kandi ndagushimiye kuko n'uwagiye kuwuha pe n'uwo yashaka kuwuha nawe ni umuntu none se ehe urakoze si byo uhora uvuga wenda ngo ni umugome ngo nimve muri ibi bintu cyangwa ngo ibikintu byumva uwagiye kuwuha niba umuzi umukebure ariko njyewe akazi kanjye ndagakoze njye ndagukeneye oya rwose umva aho ndagushimiye pe ndagushimiye urumva ahubwo umva n'ikindi nagushakiraga urumva nta bindi wanshakiraga ibindi wanshakiraga kuje ari njyewe waguhutiri nyine nagiye mu nzu nawe ubifitemo inyungu nahuye na wa mupasiteri urumva turahura ujya usa n'ubukote bw'ubukarokaro hano aha ngaha undi twabanaga mu ntuza yarakize afite amafaranga arambye se amakuru ya wa mupfumu arambye ati umupfumu ari aho nyine ari muri bya bindi bye ari mu kageto kabi urumva arahabwira ati arashaka kugufasha ava muri bya bindi woroshye amfashe icyo amfashe icyo uriya none se ubu ni ibi bintu uzabisaziramo kweri ubwo rero haza amaturugu inda se yarabyimbye byibuze warabibonye afite amafaranga n'amafaranga ubuzima bwarahindutse n'amafaranga ntayo baba bibirwa bababeshya uriya rero uretse nkubwire hari ibintu basigaye bamuha uretse se hari ibintu basigaye bamuha uraseke iki se ubuze ubona ibi bintu ko kugenda wica abantu usaza abantu ibi bintu ubona ari ibintu bizima dore nkubwire wa kintu dore ko wasaze kandi burya ngo umutima mubi njye biba bimbabaje mani basigaye bagenda bagafata bya bintuza bimeze ngo nimba ari bya teveri bakabavangira mu tundi tuntu urakurikiye inda zamara kubyimba agashyiraho ikote kandi ndashaka ibi bintu bivamo purize ndashaka iyo mbivamo ubu ntubupfuye ntaba yagiye hano ujye ureba ukuntu udatekereza ahubwo wajya ukora imibare utanga umugabo wa cyenda iyo mbivamo ntupfu reka nigendere karema niki ufite ikibazo kihebe ese ni mfite ikibazo ngaho mbwira iriya nzu hari umuzungu ushaka kuyibona rero wowe uzi ko n'ubuzima busanzwe usigaye bugize bizinesi tugenze gute none ashaka kuyibamo bivuze ngo aduha amafaranga se wagiye urekura uruhu ntabwo ufite yesi reka duha amafaranga karibu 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 karib
Je suis un peu plus de temps.
nakubwiye ko buri kintu cyose ugomba kukimbwira mu byiza mu bibi nagusezeranyije ko ngomba kuba hafi ni iki kibazo ufite koko ariko se bibimbwira nta kibazo uko cyaba kimeze kose sinagomba nifuza kubona ikintu kibabaza umutima wawe rwose mbwira sheri mbwira rwose nzakubwira ariko gusa okay ndabona wagumye kubigiraho ikibazo cyane Majangu tuishi mtima wangu, si humuna na binu bidasanzwe. Yegeshere na gundu mwana rwose si yabinaga. Niba ndabizi ko hari harutubaza tujye tuvukana mu rugo. Ukambira ko tutakunejeje, tukanabishakira igisubizo kandi kikaboneka, tugashaka umuturambye. Niba ari na mukuru wawe mama Joan, barumbwire niba nibona ari umuntu ushobora kubera kubabaje. Kuko nzi ko yatari hano mu rugo, mbwire ko ari cyose cyavutse muri famiye cyane cyane kwa mama Joan mbwire. Ni mama Joan se nibura mbimenye. Bona menye uburyo ngomba kubikemura bino bibazo. Mbwire sha. Oh no, majwana rwose bikugira no kumutekerezaho nta kibazo mfite na majwana nta naho binahuriye ikibazo mfite na nanuki nahuriye na majwana rwose bikugira kumutekerezaho nta kibazo pe Yesi babi kaje ndwambwiye ngo ninjye mu kazi n'inzu urambwira ukabutarigeze umbwira nta kintu kimwe gize ntangariza ikibazo cyari n'iki mba umbwira cerega yitishimye nayo nagomba nishi no ndasaba kukubwira n'iki kibazo rwose na nago ari ibintu bikaze gaba sinyemera kutazo utongera kugaragaza isura yijimye isura irakaye gutya mba urubinyemerera Sechiwi we warame muchiye narimbayo nuje numuryango wanje